ndabona rwose nakomeje kuba ikiganiro gitangira mumpamagara mumbwira ngo ninjire muri studio nabumvaga mwembi ari Ngarambe ari na Musangamfura ariko sinzi ukuntu byagendaga mwebwe ntimunyumve none ndabona biri amahire ndagira ngo noneho ubwo ngubwo mpite nsuhuza abanyarwanda bose cyane cyane n'abayoboke ba Rwanda Freedom Movement nsuhuze n'abanyarwanda muri rusange cyane cyane n'abagize icyo bavuga ku kiganiro mperutse gutanga ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 igihe nyine twavugaga ku ngingo ikomeye kandi koko byaranagaragaye ko ikomeye kuko abantu benshi bagize icyo bayivugaho hari ababivuze babyanditse ku mbuga abanyarwanda bakunda kuganiriraho hari n'abandi bagiye babyohereza Bwana Ngarambe cyangwa se n'abandi bayobozi bo muri Rwanda Freedom Movement nanjye ubwanjye hari abagiye bambaza ibibazo munsi rero nk'uko yavuzwe tukaba twongeye guhura kugira ngo dukomeze kuri icyo kiganiro umuntu arebe uko yasubiza ibibazo byagiye bibazwa n'abantu banyuranye mbere yo kugira icyo nsubiza nagira ngo ariko nibutse abantu bose bumva iki kiganiro interuro y'ikiganiro twahereyeho ikiganiro twahereyeho ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 kibazaga ikibazo kigira kiti kuki ubutegetsi bw'abahutu bwasenyutse butarengeje imyaka 32 mu gihe cyami Nyiginya yo yamaze imyaka irenga 400 mu kugerageza gutumye bigenda gutyo nyine nahereye ku butegetsi bwa cyami nerekana uko ubwo butegetsi bwari buteye icyo bwari bushingiyeho noneho nerekana n'inkingi zari zashimangiraga ingengabitekerezo ya cyami cyami yari ifite ideology yari yaraturutse igaragarira cyane mu migani cyane cyane ivuga uko u Rwanda rwashinzwe noneho bahera ku mugani w'ibimanuka bakageza ku bami kugeza kuri revolution nyuma rero kugira ngo iyo cyami ikomere nuko yari ifite iyo ideology nyine ihuza abari bari ku ngoma ya cyami hari rero n'ibindi nk'uko nabivuze inkingi zabafashaga gushimangira ideology cyane cyane ko iyo ideology yari yasumbanishaga abana b'u Rwanda uko bari mu moko atatu abahutu abatutsi n'abatwa noneho kugira ngo bashimangire ubutegetsi bw'ingoma ya cyami ntutsi bakashaka kwerekana nyine ko abatutsi ari ubwoko bwatoranyijwe donc uri hejuru y'ubundi bubiri abandi banyarwanda barimo hariho rero ni izo nkingi nari nerekanye hariho organisation militaire hariho organisation sociale économique na une organisation culturelle ibyo bintu byose rero nibyo byafashije ingoma ya cyami kumara iyo myaka noneho rero ingoma ya cyami yahirimye muri 59 mu gihe cya revolution yiswe ya rubanda kubera ko iyo rubanda ahanini yari igizwe n'abahutu ariko rubanda yavugaga icyo gihe yari na rubanda nuko nyine abenshi bari abahutu ariko
hari n'abatutsi nabo batibonaga mu ngoma ya cyami kubera ko bari bameze nk'abandi bose. Abahutu rero ngerageza gusesengura impamvu ingoma zabo zamaze imyaka 32 gusa, nashatse gusubiza ibyerekeye ideoloji yabo. Noneho ngewe ku bwanjye nsanga abahutu nta ideoloji igaragara bari bafite. Uvuga uti umuhutu icyo w'i Butare, umuhutu wo mu Ruhengeri, umuhutu w'Icyangugu, ideoloji bahuriyeho ni iyi. Bari bahuriyeho ni akababaro gusa bari baratewe n'ingoma ya cyami n'ibyo yajyanaga nayo, cyane cyane ibyo kubagira abacakara mu gihugu cyabo. Nkeka ko wenda abantu batumva akamaro k'ingengabitekerezo. Burya ingengabitekerezo nicyo kirema organizasiyo zose z'abantu, imibanire mu Rwanda. Ingengabitekerezo umuntu yavuga ko ari ibitekerezo biba bihuriweho na benshi, bihora bigaruka, bikanakoreshwa birimo cyane imitegekere hagati y'abantu n'abandi ibiteye. Ubu buryo bw'imitekerereze bugafasha abantu kubana mu buryo bwihariye n'abandi mu rwego rwa politike, bukanahinduka ukuri kwa bose muri iyo mibanire. Niba twese twumva ko ideoloji muri ubwo buryo, ngewe uko nabibonye, uko mbizi, uko nabisesenguye, kandi ni nako n'amateka agenda abyerekana, nta abo bahutu usibye akababaro bari baratewe n'ingoma ya cyami yabagira abacakara mu gihugu cy'u, ariko nta kindi kintu wavuga muri iyo mitekerereze bari bahuriyeho. Icyo bashoboye, uburyo bumwe bwari bugiye gutuma bagira imitekerereze imwe, ni revolution yo muri 59. Ariko nk'uko twabibonye nyine, iyo revolution nta abantu barayitatiye, noneho iteshukwa ku nshingano zayo. Hanyuma iyo revolution nyine iragira isa na bamwe bayigendera kure. Ngewe mu gusesengura uko nabivuze mu kiganiro gishize, nge nerekanye ko nka Repubulika ya kabiri rwose itari ibyo byo kuvuga ngo revolution yo muri 59 bitari bishishikaje, ahubwo ko n'ibikorwa yagenderagaho byari ibikorwa bya contre revolution. Ndongera mbisubiremo ko uburyo Repubulika ya kabiri yatatiye ibya revolution, ikaza no guhindura ibintu byose bishobora kwibutsa iyo revolution, usanga nyine utavuga ko kandi abo bantu bari bakoze na coup d'etat ni abahutu, ntabwo ari abatutsi bakoze coup d'etat, ni abahutu bakoreye coup d'etat abandi bahutu, noneho babavanaho, babagirira n'ibyamfura mbi. Ibyo ngibyo ntabwo turi bubugarikeho, niba wenda dushobora kuzagira ikiganiro cyihariye, ariko ntabwo ariyo ngingo y'uyu munsi. Nkaba rero nagira ngo nibutse ikiganiro cy'uyu munsi icyari cyo. Abantu bose banditse, icyakora nta muntu n'umwe wigeze agaruka ku ibyo bya ideoloji ngo anyereke ukuntu abahutu bari bahuriye kuri ideoloji imwe. Na n'ubu ngubu ntabwo bigaragara, kereka muri abo ngabo bagiye bandika hari umuntu wagira gutya akambwira ati bya bindi byandikwaga muri za kangura bimwe by'amategeko 10 y'abahutu, niba we yumva ko iyo ngiyo
ariyo ideoloji ihuza abahutu. Icyo gihe rero nabwo byamukomerera kugira ngo abisobanure, kuko no muri icyo gihe ayo mategeko 10 y'abahutu yashyirwaga imbere na za Kangura ejo bundi, abahutu ntabwo babyibonagamo, kubera ko ibyo ngibyo uko mwese mubizi ari ibintu bya bamwe by'abantu twakwita intagondwa, ko atari ibintu abahutu bose bahereyeho bumvikanaho. Ubwo rero Bwana Ngarambe uyoboye iki kiganiro, niba unyemereye guhita njya ku bibazo, ubwo ngubwo wabimbwira, cyangwa se niba hari commentaire nawe ushaka kugira ngo ukore kuri iyo mizo point nari maze kuvuga, cyane cyane igaruka kuri sujet y'iki kiganiro. Ntago tujya muri detaye, ntago icyari kiduhagurukije ari kujya muri detaye za buri kantu. Icyari kiduhagurukije ni ukwerekana ko mu gihe cyane yamaze imyaka 400 niba yarabishoboye, ni uko yari ifite ideoloji ifite n'ishyigikiye ideoloji. Abahutu ntago ari, ni ukuvuga Repubulika ya mbere na Repubulika ya kabiri, ntago wavuga ko abantu bose bari bahuriye kuri ideoloji imwe. Abari babigerageje n'abaharaniye Repubulika na demokarasi mu gihe cya revolution, ariko nabwo tuzi uko byarangiye, tuzi n'ukuntu n'icyatumye ibyo bintu bidakomeza, iyo revolution ikaza gutatirwa, noneho n'abari bayizanye bagasubiranamo. Mbere yo kujya ku bibazo hari ikintu warukomoje uvuga uti kereka niba ideoloji ari ya mategeko 10 y'abahutu bitaga mu by'ukuri appel à conscience du Muhutu, mu yandi magambo guhamagarira umuhutu kumenya icyo ari cyo mu by'ukuri, kumenya icyo ari cyo nuko agomba kubaho, nuko agomba gukora, ya mategeko 10 y'umuhutu y'urukozasoni mu by'ukuri. Ngira ngo wenda twayavugaho gatoya, kuko wavuze utese iyo ni ideoloji, ariko rero wibuke yuko harimo n'ishyaka ryashinzwe ryari rifatanyije na MRND, ishyaka rya CDR ryigishaga iyi ideoloji, nayo bumva ko ari ideoloji igomba kunga abahutu, cyane cyane ngo bakibagirwa ngo kuba barahemukiranye, haba muri ibyo byabaye bya kudeta byo kwicana n'ibindi. Ariko se nkubaze, amategeko nk'ariye 10, natanga nk'urugero muri amategeko 10 nk'irya mbere yatangira rigira riti umuhutu wari wese agomba kumenya ko umututsikazi, byanditse mu gifaransa ubundi ndasemura, agomba kumenya ko umututsikazi wese aho ari hose abakorera ubwoko bwe bw'abatutsi. Ati bityo rero umuntu wese uzarongora umututsikazi azaba ari umugambanyi, cyangwa se uzagira umututsikazi umunyamabanga we, cyangwa se undi muntu nyine afasha protege, yagiriye protege. Nyine umuntu wese uzarongora umututsikazi cyangwa akamugira umusekreteri we, cyangwa se akamugira umuntu agomba gushyigikira ku buryo bwo ari bwo bwose, uwo muntu wese azaba ari umugambanyi. Iryo ngo niryo tegeko rya mbere. Ati umuhutu wese agomba kumenya ko abakobwa bacu b'abahutukazi ari bari plus digne, mu yandi magambo niba bafite rwose kuba digne, ikinyarwanda wavuga iki, nyine ko aribo bafite umuco, nuko umuntu yavuga ko aribo bafite umuco, bazi kwitwara neza. Ngo umuhutu wese agomba kumenya ko abakobwa bacu b'abahutukazi aribo bari digne, bazi bifashe neza, bafite umuco, kandi rero ngo baba bazi neza n'icyo bagomba gukora nk'abagore cyangwa se ababyeyi. Ngo mbese ngo abahutukazi ngo si beza,
ngo si abasekreteri beza si abanyamabanga beza ndetse ngo ntibari prisonete prisonete no kuba honest nyine buri wese arumva icyo ari cyo ni prisonete ngo mbese ngo ntibari ngo sibo by'ukuri afite binyangamugayo. Murumva rero ibyo bintu ngo biza no kugeraho bakavuga ayo mategeko bati ntihakagire umuntu uzajya. Ndagira ngo mbunganire gatoya no munyemereye ikiganiro nari ngifatiye hano nyine aho mwariho muvuga kuri icyo kibazo cy'ibintu byanditswe na Kangura. Nibaza ko ingaruka zabyo abanyarwanda twese turazizi ku buryo no kubyibutsa ubwabyo nabyo ntabwo bidufasha cyane cyane ko ari ibintu by'amateka mabi. Kandi icyo navuga ni uko nk'uko babivuze babyitaga ngo apera la conscience de Hutu ndumva nabo ni ukuvuga ko icyo bari barimo icyo gihe bariho bashakisha ikintu ngo bahurizaho abahutu bose. Icyo gihe bariho bashakisha noneho cya kintu nyine nabo babonaga ko hari icyuho, ko nta ideology cyangwa se nta ntekerezo cyangwa se ko nta ngengabitekerezo iyi n'iyi abahutu bahuriyeho nk'abahutu. Noneho bo bakavuga bati iki kintu reka tugishakishe. Nkeka ko ariyo mpamvu bagiye muri ayo mategeko bagira ngo barebe ko bakubaka ikintu gishobora guhuza abahutu. Kandi icyo gihe abahutu bacyamaganye ku bwinshi, kuko abataracyamaganye nibo nyuma nyine bagaragaje agatsiko kaje kujya muri bya MRND-CDR. Noneho baba ariho bajya gusobanurira iyo ntekerezo yabo, ariko uretse yenda ingaruka byagize zahitanye abanyarwanda batabarika, uretse ibyo biragaragara ko biriya ntabwo ari ikintu abantu bavuga ko bari bahuriyeho, nta nubwo abantu bagihuriraho. Nk'uko rero bwana Eugene Ndahayo yabisobanuye koko abahutu ikintu umuntu yavuga bari bahuriyeho muri kiriya gihe haba muri revolution cyangwa nyuma yaho, ni uko bavugaga bati twakandamijwe n'ubutegetsi bwaduheje ku byiza by'igihugu, noneho tuba nk'abacakara mu gihugu cyacu. Abatutsi bagiseseka, abatutsi batigiraga bagira uruhare na rutoya muri ubwo butegetsi bwari buhari, ku buryo rero kuko icyo gihe abanyarwanda bakandamijwe n'ubwo butegetsi bwari bumaze imyaka magana, icyo bibonagamo bashobora guhuriraho n'icyo kintu cy'uko bari bafite akababaro. Nabigereranya n'ukuntu n'ubu muri iki gihe bigaragara ko abanyarwanda babangamiwe n'ingoma ya Kagame ni benshi, bari mu moko yose, ariko kuba bahuriye kuri icyo kintu cy'uko babangamiwe n'ingoma ya Kagame, intekerezo cyangwa se ibyo bo bifuza byatuma igihugu kigira amahoro, byatuma umunyarwanda atongera guhangayika nk'uko ahangayitse ubu. Ibyo ngibyo tubisesengura nk'uko twagiye tuvuga mu biganiro byahise, aho ngaho ntiduhuza kuko bamwe baravuga bati ikibazo dufite ni Kagame wenyine. Kagame namara kuvaho ibintu bizamera nk'igitangaza, ibintu byose bizahita bisubira mu buryo tugira amahoro asesuye. Ibyo rero birumvikana ko nta ntekerezo, nta ngengabitekerezo ifatika, nta murongo ufatika, nta cyerekezo, birumvikana ko ntaho byagana. Mu yandi magambo bashaka kuvuga yuko mu by'ukuri n'iriya ngoma y'agatsiko k'abatutsi nayo nta ntekerezo igira, imeze nk'abangaba. Mbese nibyo ushaka kuvuga cyane rwose. Aho ngaho naho kuhatsindagira ni byiza. Iriya ngoma ya Paul Kagame nta ntekerezo ihuriyeho, nta ntekerezo bavuga ko ihurizaho abantu. Ni agatsiko gafite utuntu gahuriyeho, ariko cyane cyane icyo mbona gisigaye gihuje abantu bamwe na bamwe ni ikintu cy'ubwoba bw'ibintu bakoze. Basubiza amaso inyuma, ubushayi bukabakwira umubiri, bakavuga bati ibi bintu bihindutse twajya hehe, twamera dute, kubera ibyaha abantu bakoze. Ndahamya ko umuntu utaragize ibyaha akora ku giti cye, uri no mu azi neza ko nta byaha by'ubwicanyi yakoze, nta bintu byo guhohotera abanyarwanda yakoze. Uwo muntu iyo arebye ibivugwa na Kagame cyangwa n'abambari be, nawe bishobora kubimutera iseseme. Ndibaza rero ko nabyo bigaragara ko nta ntekerezo iyi niyo bahuriyeho, ko ahubwo we mbona icyo yashatse kubakiraho ni ukuvuga ati ubu ni ubutegetsi bwacu, twari twaraheze ishyanga, n'ubu niko avuga, ahubwo akanavuga ati abanyarwanda bari baraheze ishyanga. Icyo kintu Kagame yakivuze inshuro nyinshi. Ni ukuvuga yuko abanyarwanda n'abatutsi gusa,
abari impunzi ni ukuvuga ko ari bo banyarwanda. Noneho abatari impunzi bari mu gihugu afite nyine ukundi ababona, ni ukuvuga ko n'ibyaha biri mu gifaransa bita abasitwani de seconde zone, ni ukuvuga ko abo bari mu gihugu n'ubundi nawe nk'uko bivuga mu madisikuru nk'uko bigaragaza, abari mu gihugu abo ngabo ntabwo bari abanyarwanda buzuye. barimo n'abatutsi bari baremeye kubana n'abahutu. Yego nyine birumvikana, abo ngabo ntabafata nk'abanyarwanda buzuye. Icyo kikaba ari ikintu cyumvikanisha yuko nawe nta ntekerezo izi n'izi yubakiraho ibintu bye, nta ngengabitekerezo ifatika ntayo. Kugira ngo buri mwaka mujya mwumva batangaza ikintu ngo ndi umunyarwanda, nacyo uko bakigishije uyu mwaka cyangwa muri uku kwezi, ukwezi gukurikiyeho ukumva cyahindutse. Nahoze numva uyu munsi bavuga ngo Bamporiki yavuze yuko ngo amakosa yari yarajemo ko bayakosoye, ko abantu ngo bagomba kwigishwa ibya Kagame bakabimira bunguri. Urumva noneho niba intekerezo z'ingoma ya Kagame ari ibya Kagame, birumvikana nyine ko noneho ibintu biba byahumiye ku mirari, bikaba byumvikana nyine yuko nta ntekerezo ifatika ihari wavuga ko iyi ngoma nayo yubakiyeho. Ni nayo mpamvu mpamye ko ingoma nayo ubwayo ntabwo izatsinda. Murakoze. nayo imeze mu by'ukuri, nayo izakenyuka. niko bimeze ko nayo ni ingoma ishingiye mu by'ukuri kuri ideoloji, ku ntekerezo mbi. nagira ngo ngaruke kuri Eugene Ndahayo. Iyo rero hari uvuze aya mategeko 10 y'umuhutu mabi cyane y'akaga mu by'ukuri yakozwe n'abantu banga abahutu mu by'ukuri, kuko babeshya ko bakunda, kuko ni biracyari cyasha, byakoze ishyano n'ubu biracyari cyasha. Gusa rero harimo abitwaza ngo ariko ngo hariho ngo n'amategeko ngo nako ngo na ya disikuru ngo y'abagaragu b'ibwami. Wagira icyo bivugaho Eugene? Ya disikuru ngo y'abagaragu b'ibwami nayo y'urukozasoni, ariko bitarutsa benshi bakavuga ngo ntiyabayeho, abenshi bakavuga bati yabayeho. waba ubizi iki Eugene? Murakoze. Ni byiza kuba tugaruka ku bintu bya ideoloji, kubera ko ngiye nibwira ko ari nabyo bikomeye, ari nabyo bituma no muri iki gihe cyose abanyarwanda iyo bashatse kwigobotora ingoma zibabangamiye bibakomerera, nuko nta kintu cy'itekerezo kireba igihugu, kireba abanyarwanda muri rusange kiba kibaranga. Akenshi usanga abantu bareba inyungu zabo za hafi, ugasanga barareba mu myaka 2, 5, 10 iri imbere, ariko ntibarebe nk'uko muri ibi bihugu byateye imbere bigenda. Ugasanga abantu barimo kureba uko isi izaba imeze mu myaka 50, mu myaka 100 iri imbere, noneho bagatekereza kuko bashobora gutegura ejo hazaza bakurikije ikuntu isi igenda ihinduka n'ibiba biyirimo. Abanyarwanda rero iyo nyandiko wavugaga y'abagaragu b'ibwami ni inyandiko bya bindi navuze bimwe nahereyeho by'uko ingoma ya cyami yari yubakiye ku busumbane bw'abanyarwanda. N'iyo nyandiko rero y'abagaragu bakuru b'ibwami nayo yabwiraga abo ngabo bo mu gihe bya za 57 n'umunani, muri icyo gihe ibwira abanyarwanda ko abahutu n'abatutsi ntaho bahuriye, ko ngo abatutsi ngo bafashe ibihugu by'abahutu noneho bakabagira abagaragu, ko kuvuga ko ari abavandimwe, ko ibyo ngibyo ari ugusetsa imikara, ko ibyo ngibyo ntaho byabaye, ko Karinga ariyo nkuru, kandi ko badashobora kuba hagira umuntu utinyuka kuza nk'uwo nyine w'umuhutu ubundi utaremewe gutegeka, ko ubuzuru ku ngoma. Ibyo bintu rero nibyo nyine ni bya bintu navugaga cyami yari ishingiyeho, usibye ko yego byamaze imyaka 400, ariko nabyo byageze aho birima, cyane cyane kubera kutamenya aho isi yari igeze. Icyo gihe wenda umuntu yabyibutsa vuba, icyo gihe intambara ya kabiri y'isi yose yari irangiye, abadage batsinzwe, kandi nabo bagendera kuri ibyo bitekerezo nabyo
bimeze nk'ibyo ngibyo nyine bavuga ko hari abantu bakwiye gutegeka isi abandi nabo bakaba abacakara. Noneho bamaze gutsindwa rero igihe cya Hitler batsinzwe nibwo amahanga yaramaze kubatsinda yishyize hamwe, noneho ashyiraho nyine uko isi izajya itegekwa. Noneho kubera ko harimo n'ibihugu nka Etats-Unis bitari bifite za koloni, kubera nk'ibihugu nka Union Soviétique nayo itari ifite za koloni, ibindi bihugu Faransa, Ubwongereza n'ibindi bihugu bya hano i Burayi byo byari bifite za koloni, izo za Portugal zari zifite n'ibindi bihugu, ariko Etats-Unis na Union Soviétique byo ntabwo byari bifite ibihugu byari byaragakolonije, kandi bimaze kumenya neza ko ibyo bihugu bifite ubukungu bukomeye cyane bukabije buzagirira isi akamaro. Noneho bo rero bavuga ko za koloni zigomba kwigenga. Aho ngaho rero niho isi naho yari ihindukiye kumva muri icyo gihe bavuga ko ibihugu bigomba kwigenga, ariko ntibabikoreraga ko ari Afurika baba cyangwa se n'ibindi bihugu byari bikiri ibikoloni byari bibateye imbabazi kubera uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Kwari ukugira gusa ngo n'ibyo bihugu by'ibihanganye byari bimaze gutsinda intambara bidafite amakoloni nabyo bigere k'ubwo bukungu bw'ibyo bihugu, cyane cyane nk'ibyo ngibyo byo muri Afurika iwacu byari biganjemo amabuye y'agaciro na n'ubu ngubu agiteza intambara. Nizo ziriya mujya mwumva ziriya ntambara z'iwacu zidashira. Kongo ubu ngubu ikaba yarabaye isibaniro ry'amahanga kubera ubukire ifite, baba bashaka kwigarurira. Iyo nyandiko rero yo yari iyo muri icyo gihe nyine y'abagaragu bakuru b'ibwami, yo yari ikigendera kuri iyo ideoloji ishaje yo kumva ko nyine mu Rwanda hari ubwoko bwaremewe gutegeka abandi bakaba abacakara. Urumva rero ko yari ideoloji idahuje n'igihe. Byaragarutse muri iki gihe, nibyo nyine tuvuga kuri ubutegetsi bwa FPR. Nabyo umuntu iyo wumvise ariya madisikuru ya ba Kagame muribuka ajya imbere y'urubyiruko yigisha ndi umunyarwanda, abwira abana b'abahutu ko ngo bagomba gusaba imbabazi, ngo abariho ubu ngubu n'abazavuka igihe kizaza cyose ko bagomba gusaba imbabazi z'ibyo base na basekuru bakoze, kubera kuvuga ko ngo jenoside yakozwe n'ubwoko, nta n'ubwo ubwoko bw'abahutu, nta n'ubwo bavuga bati ngo bapfe kwiyumanganya bavuge bati ntabwo ari abahutu bose bakoze jenoside, n'ubwo mu bahutu hari abayikoze. Ibyo bintu nabyo rero ideologikoma nabyo biba bishaka kugumisha nyine gukanga abantu kugira ngo batazapfa bongera gushaka kugira uburenganzira ku gihugu cyabo, ku byiza by'igihugu, no kugira ngo babe banajya ku butegetsi nk'uko n'ubundi umunyarwanda wese, nk'uko niba turi muri demokarasi na repubulika, ko umunyarwanda wese areshya n'undi, yaba umuhutu, yaba umutwa, yaba umututsi, ko twese niba twemera prinsipe za demokarasi n'iza repubulika, ko twese turi abaturarwanda, ko kandi dufite uburenganzira bumwe bungana ku gihugu cyacu. Ariko nagira ngo wenda twongere tugaruke ku iki kiganiro, kubera ko ari ibyo twasezeranyije abantu ko tuza gusubiza ibibazo bagiye batugezaho. Nkaba ngira ngo ntangire, hari ibibazo bimwe na bimwe byo umuntu atanatsindaho. Hari abavuga bati kugaruka ku mateka ya kera nta kintu bimaze, ntacyo byungura abanyarwanda. Abavuga ibyo ngibyo bo ndumva umuntu atabatindaho, kubera ko umuntu iyo utazi amateka ni nacyo gikunze kugira kubera inshoberamahanga abanyarwanda benshi ntabwo bazi amateka y'igihugu cyabo, nta nubwo banayitaho kugira ngo yamenye. Kandi aho ngaha ariho abantu
bigira uburyo bwo kugira ngo batazakomeza gukora amakosa amwe cyangwa amakosa yigeze gukorwa mbere ngo bongere bayasubiremo ubuziraherezo. Iyo rero udashakiye ibisubizo mu mateka y'igihugu cyawe, numva uba uta igihe, cyane cyane iyo uri n'umunyepolitiki. N'ubundi abantu bazubereye mu gusesengura ibya politike nyine bashyira mu banyepolitike bashyiramo ibice. Ubundi iyo uvuze ngo uriya ni umupolitisien, ubundi burya uba haba harimo ibintu byo kugira bya mepris, kubera ko umupolitisien areba iby'ubu ngubu, ariko un homme politique, un homme d'etat areba ibiri imbere. Ntaba n'abakeneye no kugira ngo agire ngo abantu bamushime cyangwa birirwa bamwogeza bagira gute. We icyo abareba ni ukureba imbere, kureba ibyo bibazo bishobora kuzaza abantu bahugiye mu kureba inyungu zabo z'aka kanya bo batabona. Uwo ni umuntu rero wubaka, ni uwubaka. Niba turi mu Rwanda abayubaka nk'uko tubivuga u Rwanda rw'ejo, kuko biba bisipoza ko u Rwanda rw'ubu narwo rufite abantu nk'abo ngabo barebye kure bakarwubaka. Nkaba numva rero iki ngiki cyo kuvuga ngo nta kintu bimariye abanyarwanda byo tutabitindaho. Ufite mwene iyo myumvire ubwo ngubwo niwe niko abibona, ariko ntabwo twarijyaho impaka cyane. Hari abandi rero bavuze bati ni byiza murimo kuvuga ibintu batari ko ntabwo mutwereka byari kuba byiza iyo musesengura nka za contradiction ziri muri sosiyete nyarwanda, mukatubwira uko mwishakwe mubibona. Nibyo, ariko nagira ngo mvuge ko nanone ikiganiro twari twateganyije kitari kuri izo contradiction, nubwo tutazirengagiza, ahubwo twebwe ubu ngubu turimo kugira gutegura nyine ibyo byose, gutegura abanyarwanda kugira ngo bumve ibyabo, babisobanukirwe, bamenye aho ibibazo byagiye bituruka, barebe n'uko niba hari ibikiriho babikemure, cyangwa se barebe niba muri sosiyete nshya bashaka kubaka niba bahuye n'icyo kibazo babone uko bakirinda. Izo contradiction zo zirahari, ni izo twebwe tuzabagaragariza vuba ahangaha igihe tuzaba dushyize ahagaragara projet de société. Ubwo kandi bizadusaba no kuri niyo radio yacu kuzasobanura izo contradiction uko twagiye tuzibona, nuko tubona abanyarwanda bazishakira ibisubizo. Ndumva kandi iyo tuzaheraho cyane cyane ni niyo ngiyo yo kumva ko abantu batagomba kwidefinisa bakurikije ubwoko, uturere n'ibindi bishobora kubatanya. Nk'abanyarwanda dukorera igihugu cyacu kugira ngo gitere imbere. Hari rero n'ibindi abandi bavuze bati ibiganiro nk'ibi ngibi bigamije gucamo ibice opposition cyangwa se gucamo ibice abahutu. Ikibazo cy'abahutu cyo ndumva twakivuzeho. Wacamo abantu ibice se gute kandi ibyo bice n'ubundi bisanzwe ari akangari, abo bahutu n'ubundi badafite icyo kintu, iyo ideoloji ibahuza, kandi ubona ko abenshi badashaka no kugira ngo bubake iyo ideoloji ihuye n'igihugu cyacu, ahubwo bagashaka gukomeza kwigumira muri bya bindi byo guhangana hagati y'amoko. Ibyo bintu ku bwanjye numva ari ibintu by'agahomamunwa, kubera ko tuvuga ko bashaka gutanga urumuri ku banyarwanda, nuko tugomba guca ukubiri n'ibyo bintu byo kugendera ku moko n'uturere n'ibindi byose bishobora gutanya abanyarwanda, ahubwo tukubaka intekerezo ihuye n'igihe tugezemo, ihuye ijyanye na demokarasi twifuza, kandi iharanira inyungu za rubanda muri repubulika nk'uko tubivuga, kuko kugeza ubu tukiri muri repubulika nubwo Kagame we yigize umwami ugari repubulika.
gucamo ibice bo opposition rero byo birasetsa cyane. Abantu benshi njya numva bavuga ngo tugomba guhuriza hamwe, ukumva bavuga ko rwose amashyaka yo hanze ngo mujye hamwe ndetse n'ayo mu Rwanda mufatanye kugira ngo duhirike ingoma ya Kagame. Ariko iyo ubikurikiye neza usanga mwene ibyo bintu nta kintu bivuze, ari ibintu gusa byo gushaka kwitera amajeki, kubera ko hashyira hamwe abantu bahuje intekerezo, bahuje n'ingamba. Nanone mureba amashyaka ari hanze hano, duhere kuri FDI nge nahozemo. Muzi ibibazo byabaye igacikamo ibice, muzi wenda benshi cyakora nibyo koko bakunda njya mbona bakunze kuvuga ngo icyatumye icikamo ibice nk'aho bari bayirimo, nk'aho bari bari mu buyobozi, ariko bakivugira ibyo bashaka byose batazi n'impamvu ibyo bice byajemo. Ni ngombwa rero ko kumbwira noneho ko abo bantu twagerageje gushyira tumaze no gutandukana tugashyiraho abahuza kugira ngo baduhuze tuganire ku bibazo byatumye nyine inzira zihana amahari, kandi ibyo bibazo byari bishingikiye cyane cyane ku ntekerezo n'izo ngamba abantu bagomba gufata. Ugasanga ari ibintu bikomeye. Niba twaratanye dupfuye ibyo ngibyo, ntago ari byo bizatuma duhuriye mu mpuzamashyaka cyangwa duhuriye mu ibyo bibazo bizaba byaravuye. Bangarambe mwari muri RNC, ibyo bibazo murabizi, ni nabyo bishyushye murabibona. RNC imaze gucikamo ibice byinshi cyane, byahereye kuri uriya Habimana uba mu Bubiligi n'abo bari bari kumwe, bikurikiraho ibya Dr Murayi igihe cya CPC, haza New RNC, haza noneho haje n'abariya ba Sankara n'abandi bose, bihereye ubundi igihe babeshyaga abanyarwanda ko ngo amatora atazaba, ko bakomeye bagiye kuvanaho Kagame, ibintu byose bikarinda birindimuka, ingabo zigafatwa, abazikuriye bagafatwa, bakaba cyangwa se bakigemura i Kigali kubera ko bari baracengewe bihagije. Ukumva ko abo bantu bafite ibyo bice, niba ari 4 niba ari 5, ngo uzabahuriza noneho ngo mu mpuzamashyaka imwe n'abandi, noneho bakagira ikintu bageraho. Nkeka rero ko kuvuga ko ngo ibiganiro byacu bica intege opposition cyangwa se bicamo abahutu, bicamo ibice abahutu, ari uko uba udakurikira neza ibibera muri ayo mashyaka no mu bibera muri abo bahutu abantu bavuga, kubera ko uzi ku bintu biteye, uzi n'amateka yabyo, ntabwo wavuga ko ngo radiyo ishakwe cyangwa se Rwanda Freedom Movement ariyo icamo ibice abantu. Twebwe tumaze n'amezi 5, ntabwo rero icyo gihe bacikamo ibice, icyo gihe ntabwo ari twe twari twabibatumye, ahubwo igikomeye nanone ni cya kindi tugenda tugarukaho, nta ntekerezo. Ibintu byose izo bavuga bite bashaka kumena ntabwo ziba zishingiye ku ntekerezo, ziba zishingiye ku bintu bya superficiel byo kuvuga gusa ngo barashaka ngo kuvanaho Kagame, ngo barashaka kugira gute, nabyo kandi batanabishoboye. Kubera ko ntabwo ushobora kuvanaho ubutegetsi bw'igitugu cyangwa bw'igisuti nk'uko bamwe babyita, wowe wibereye muri mama wararaye ngo ugire gute, ngo murashaka ngo mujye mu matora, ngo mwiyamamaze, ngo hanyuma ngo abaturage babahundaguzaho amajwi. Ntabwo ari uko nguko bigira. Lite yose igomba kubanza kubakirwa ku ntekerezo. Niba bidashoboka, niba ibyo ngibyo abantu batari babyiyumvisha, n'imyaka nyine n'iriya ngoma ya Kagame n'abazamukurikira izakomeza igende imare nk'imyaka cyane nayo yamaze.
noneho rero hari n'abandi bavuga bati Eugene turabizi ni umwana w'umuparmehutu ise yari mu bantu banditse manifeste y'abahutu bati kandi yari akomeye kuri Première République bati buriya nyine aravugana amarangamutima bati murebe nta nubwo ajya avuga Première République ngo avuge intege nke yagize kubera ayo marangamutima ariko nabyo ntago ngewe ngira ipfunwe ryo kuvuga amakosa yakozwe yaba ari ayo ku gihe cya cyami yaba ari ayo ku gihe cya Repubulika ya mbere iya kabiri cyangwa se n'ubu butegetsi buriho iyo babimbaza kandi ndumva naragiye nanabyandika ngewe ntago ibyo ntekereza mbihisha mbivugira mu matamatama iyo nshoboye ndabyandika ntabishobora nkabivuga cyangwa se nkabiganira n'abantu abanzi bose bazi ko nibura ngerageza kuba honnête muri politike nkaba ntavugishwa cyane n'amarangamutima akaba ariyo mpamvu rero ntatinya kuvuga ko hari amakosa Repubulika ya mbere yakoze muri ayo makosa navuga nk'uko itashoboye gutunganya ikibazo cy'impunzi kubera ko nyine izo mpunzi hari zagiye muri 59 icyo gihe Repubulika ya mbere yari itari yabaho icyo gihe twari tukiri muri cyami ndetse no ku gihe cya gikoroni noneho Repubulika ya mbere nyine yatangiye u Rwanda rubonye independence ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa niho wavuga nyine ko regime ya Kayibanda ariho yisanzuye nyine u Rwanda rumaze kubona ubwigenge ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi 1962 icyo gihe rero nka guverinoma yagombaga kureba icyo kibazo cy'impunzi nuko hajemo ikibazo cy'inyenzi hakaza kuboneka izindi mpunzi zitewe zagenda ziba izo nazo ntago ari ikintu umuntu yahakana ni ikintu cyo kunengwa kubera ko niba turi mu butegetsi bwa Repubulika na Demokarasi ntago bikwiye ko abantu bakora represailles kubera ko inyenzi zateye bakazasimira abatutsi bari basigaye mu Rwanda noneho bose bakaba bakabagira izo nyenzi nyine noneho bakabakorera ibyamfurana ibyo ngibyo rero ntabwo ari ibintu byiza umuntu ntabwo ari ibintu bisenya n'igihugu cyose bisenya tout à fait icyo ngicyo rero kuba itarashoboye kuba niba inyenzi zarakomeje gutera kugera muri 67 nyuma hagombaga kuba ibikorwa byo kugira ngo impunzi zitahuke ubwo rero icyo kibazo ntago bya Repubulika ya mbere yashoboye kukibonera igisubizo na Repubulika ya kabiri byo mu byagenze ariko ubu ngubu ndavuga ibya Repubulika ya mbere ikindi nanone umuntu yavuga ni cyerekeye muri izo nari namaze kubikomozaho murabona ko muri za 63 icyo gihe hari amashyaka menshi hari amashyaka ya za Unari za Raderi za Porosoma n'andi menshi noneho icyo gihe muri 63 muri represailles navugaga abarideri bo muri Raderi baragira baricwa ku buryo nyine ibyo bintu nabyo ari amakosa akomeye yashyira kuri Première République ikindi umuntu yavuga nuko habayeho murabona nyine hari cyami yarije kandi abantu bavuga ko ari intutsi kandi koko byari byo nubwo
hari muri organisation yari ihari mu byo bitaga abashefu, habagaho abashefu b'ingabo, hakabaho abashefu b'umukenke, hakabaho abashefu b'ubutaka, nk'ab'ubutaka benshi babaga abahutu, ariko rero ntabwo ari byo byabuza ingoma kuba ingoma ya cyami ntutsi, ku buryo umuntu yavuga ko abo bantu nabo bari ku butegetsi. Donc icyo kintu rero kuba byarakomeje kugenda gutyo, abantu bakakuma mu iyo logique, ndetse no mu kubaka ingabo, non seulement abatutsi bakazihezwamo kubera nyine ko ari abatutsi, noneho n'abahutu nabo arabavuga ngo byari bisangiye kuko harimo uruhashya, urumva, ariko ubwo ngubwo wenda nabyo turaza kubikomozaho kubera ko ni ikibazo cyihariye. Ariko kuba nanone nka regime yavugaga ko ikorera muri demokarasi, ari regime demokaratike kandi muri repubulika, nta kuntu wakumva ko utashyiraho une armée nationale yo kugira ngo abantu, inzego z'ubutegetsi n'igihugu cyose n'abanyarwanda bose bashobore kwibona mu izo ngabo. Noneho cyane cyane ko nyine hari habaye un changement radical izanywe na revolution ya 59 na independence, noneho abantu koko bashyire hamwe nk'igihugu, bacyubake, batere imbere. Icyo kintu rero nacyo ni ikosa umuntu yavuga. Irindi kosa umuntu yavuga ni yabaye nyuma mu repubulika ya mbere yenda kuvaho, nuko muri za 68 muribuka ibintu byaje byo guta umurongo, turi buze kubigarukaho kubera ko hari n'ibibazo byihariye nshaka kuza kugira icyo mvugaho. Haje nyine kuba ibintu byo guta umurongo, noneho bikurura amakimbirane mu ishyaka ryari riri icyo gihe MDR-Hutu, ryari ryamaze no kugira no kwigizayo andi mashyaka, ndetse nk'abo nyine twavugaga b'abarunari n'abaraderi, nabo abarideri bayo barapfuye muri za 63. Icyo gihe nyine ayo makimbirane yo muri 68, ugasanga muri Gitarama byari bikomeye, hari abo bitaga abamurindahabi n'abarwasibo, ibyo by'inzangano bya murindahabi na rwasibo byagize influence nabyo ku butegetsi bw'icyo gihe. Noneho biza nabyo umuntu yabishyira mu makosa, kubera ko wagira ngo MDR-Hutu imaze kwigizayo abo bantu bose, kwikiza abo bantu bose, yabuze uwihangana nayo, noneho abarwanashyaka bayo barahangana muri ibyo ngibyo. Ikindi narangirizaho, irindi kosa ni uko ni biriya byo gushaka guhindura constitution, abantu ntago babyumvikanaga. Hari itegeko nshinga ryari ririho, hari uko ryateganyagwa za manda. Icyo gihe rero gushaka kugira gutripota za constitution nabyo, nk'uko n'ubundi na nyuma muri Afurika ahandi kenshi bigenda bibaho, n'ubu ngubu biracyabaho, n'ejo bundi Kagame yarabikoze, nabyo ntabwo ari ibintu biha perspective abanyarwanda mu kumva ko baharanira inyungu za rubanda kandi bakishyira kwizana muri demokarasi. Ubwo ngubwo rero abo ngabo nkaba numva ikibazo cyabo naba nkishubije, kubera ko ngiye ntabwo ntera ipfunwe no kugira no kuvuga amakosa yakozwe, iyo ari amakosa atari ibintu by'irihimbano.
ikibazo cy'ubukonde mbere yo kugira ngo wenda tuze kugaruka kuri ibyo by'igisirikare n'uburinganire bukeya no kuguta umurongo ko wakuvuze bihagije byo guta umurongo ariko rero hari ikibazo cy'ubukonde nabyo cyari bamwe cyahagurutse barasobanura nka Madeleine bica mu mpaka yego ndetse na Claire Mukamugema bose kuri icyo kibazo cy'ubukonde bavuze yuko ngo hari ibintu wavuze bitari byo nagira ngo ugire icyo ubivugaho. Nibyo nagira ngo ngarukeho ni ibibazo bibiri bikomeye ni kiriya kibazo cy'intoza nyine hari ikibazo cy'ubukonde ikibazo cyo guta umurongo n'ikibazo ngo bintu by'ingabo nabyo nabonye hari ababikomozaho nabyo nagira ngo tubigarukeho. Noneho rero ku byerekeye iby'ubukonde aba ari byo tuvuga ubukonde ni ibintu byabaye mu Rwanda ntago ari ibintu by'ibihimbano kandi iyo sisitemu y'ubukonde yari muri perefegitura ebyiri arizo Ruhengeri na Gisenyi. Ibyo bintu ni historique ntago ari ibintu byahimbwe nihimbiye cyangwa se undi muntu yahimbye. Ubwo bukonde rero bwariho no ku gihe cya cyami kubera ko ndibutsa ko umwami ababirigi mu 1920 bamufashije gusumeta ziriya ntara zo mu majyaruguru. Icyo gihe rero iyo sisitemu y'ubukonde yariho noneho ikuriwe n'abakuru b'imiryango bakaba bari bafite amasambu badefurishije ngo ku mashyamba ngo noneho ngo uko byari bimeze hakaba hari umukuru w'umuryango le chef de clan noneho akaba ari we mukonde mukuru kubera ko abandi bose yabageneraga. Wenda ikintu kibabaza abantu nuko navuze ko ubuhake n'ubukonde umuntu yabigereranya ubuhake kubera ko usibye ko la différence irimo ari abatutsi bahakaga abahutu muri systeme y'ubukonde akaba kandi ubwo buhake bushingiye ku nka muri systeme y'ubukonde bukaba bwari ari abahutu bari bafite en réalité bahatse abandi bahutu ndongera mbisubiremo kuko nuko nguko bimeze niko amateka abizi abo bantu. Noneho difference yari ihari nuko hamwe muri za centre na sud bari ubuhake bwari hagati y'abatutsi n'abahutu noneho mu majyaruguru ubukonde buri hamwe y'abantu bo mu bwoko bumwe ariko la logique ubwayo ni imwe kubera ko abagererwa n'ubundi bagombaga kugira ibyo baha abo bakonde babahaye imirima kandi abo bagererwa imirima ntiyari iyabo, imirima yari iy'umukonde mukuru iyo nayishakaga yarayibamburaga agize ikindi ayikoresha. Icyaje kumodifiyaho gateya nuko ari ibyo baje kwita ubukonde politiki ariko ubukonde politiki bwaje icyo gihe nyuma ya 1920 hari ubutegetsi bwa cyami nabwo bufite abarepresenta iyo ngiyo babuhagarariye muri zo ntara z'amajyaruguru noneho nabo kubera ko nyine badepandaga y'umwami bakagira bari bafite uburyo nabo bagera ku butaka noneho nabo bakaba baha abo bashaka nk'uko muri sisitemu yo kugaba kera mu gihe cya cyami yari iriho. Ibyo bintu rero ntabwo ari ibintu abantu bahimba ni ibintu biriho. Edi yo muri 61 iyo bavuga yo mu kwezi kwa mbere 61 ishyiraho nyine uko ubwo bukonde kuri ayo maperefegitura yombi igerageza kuvuga uko bwagenda nabyo byari ibintu bidashobora kumvikana ariko birumvikana ko cyari mu gihe cya gikoroni. Icyo gihe ntabwo
ntabwo ari repubulika ya mbere yazanye iyo edit kubera ko icyo gihe ubutegetsi bwari bukiri mu maboko y'ababirigi kuko u Rwanda rwari sous-tutelle. Icyo gihe rero ibyo bintu nibyo byakomeje n'u Rwanda rumaze kwigenga, noneho dushyizeho na Assemblée nationale ishatse gushyiraho régime foncier muri première législature, noneho abantu baturuka iyo ngiyo babyiyopozaho, baturuka mu majyaruguru biyopoje kuri régime foncier yari yateguwe, kubera ko nyine bo icyo kintu cy'ubukonde, uwo muco wa gikonde wari ukibarimo, bakumva ko baba hari batakaje inyungu zabo bagabanye imirima n'abagererwa babo. Icyo kintu rero aho hantu harakomeye. Ntuza nta kuntu waba umaze guharanira revolution ishaka ko abantu bareshya, noneho ugashyiraho sisitemu ya repubulika iharanira inyungu za rubanda, noneho wowe ugashaka kuvuga ko kubera ko wowe uri en position yo hejuru bikwavantaja kugumishaho ya sisitemu wowe warwanyije kubera ko yakorwaga n'abandi. Icyo kintu rero aho ngaho ni ahantu hakomeye. Aho ngaho niho hari intuza ibintu bya schisme ideologique, ko ibyo bintu bidashoboka. Ni ukuvuga ko en fait byashakaga no kuvuga ko kubera ko niba hari amategeko muri repubulika, amategeko areba igihugu cyose. Ntabwo avuga ngo ahangaha tuzajya dukoresha intuza sisitemu y'ubukonde, ahangaha dukoresha iy'ubuhake, ahangaha dukoresha iyindi. Ariko kubera ko icyo abantu bashakaga, kubera amahame bifuzaga, bari baranarwaniye kuri iyo revolution kugeza babonye n'ubwigenge, kugira ngo abanyarwanda bareshye no kugira ngo amategeko arebe abanyarwanda bose. Nta kuntu rero byakumvikana ko agace kamwe kagengwa n'amategeko yihariye akandi ntibibe gutyo. Aho ngaho rero ndagira ngo abantu bagire bahumve neza, kubera ko ntago ari ibintu byaje gutyo gusa, ni ibintu biriho ushobora no gusanga mu mateka, ukabonera ibisubizo tutagiye mu marangamutima. Mu bagize reaction harimo n'abatugira inama yo kureba abantu bari muri Assemblée ya mbere, nka ba Sebatware wabayeje kuba na ministre, bagaragaza wanabaye perezida wa Assemblée. Abo ngabo bahawe ikaze rwose kuri radio yacu, tuzabashaka nabo tugira icyo tubabaza kuri icyo kibazo, kuko icyo dukeneye ntabwo ari ukuvuga bitarabaye. Dushobora no kubaza abo ngabo, ariko natwe ubwacu dufite abashakashatsi babikoze. Ukomeza Eugene. Ibyo ngibyo rero icyo kibazo cy'ubukonde cyaburiyemo icyo gihe nyine ntabwo cyashoboye guhita kuri première législature. Perezida Kayibanda yagerageje uburyo bushoboka bwose kugira ngo icyo kibazo gikemuke, kubera ko ari ikibazo cyari gikomeye nyine, kubera ko answa umuntu yumva ko muri repubulika abantu batareshyaga, bikaba rero byari ikintu kivuga ko Kayibanda nawe yari yashyizeho umutima, avuga ati icyo kibazo tugomba kirangiza. Kitarangiye muri icyo gihe muri première législature, noneho mu gihe cy'intoza cya législature yo muri yagombaga
gutangira ya mbere ya 69 ni ukuvuga muri 66 legislature ya 65 69 aho ngaho naho perezida Kayibanda yifuje ko icyo kibazo koko kirangira kandi yari yaragiye ashyiraho uburyo bwinshi bwo kukirangiza. Ahangaha wenda abantu benshi nta nubwo babizi, ndagira ngo mbabwire ko hagiyeho na komisiyo yo kurangiza ikibazo cy'ubukonde. Iyo komisiyo yo ikaba yari iyobowe na Benda wari umusirikare, wari umufisiye, wari muri kamarade Benda Sabin. Donc icyo gihe iyo komisiyo niwe wayiyoboye. Noneho ibyo yagezeho byo nyine ntibyashoboye gushyirwa mu bikorwa kubera ko byakomeje abantu batakomeje kugira bakomeje kukereya za resistance nyine badashaka ko icyo kibazo gikemuka. Hanyuma icyo gihe nanone muribuka ko abantu bashobora kugira mu gusubiramo n'ikimenyimenyi abantu bamwe abagererwa bamwe byo mu ibyo bice babonye batabonye batagabanye amasambu n'abo bashefu babo bakonde anshefu, abo bantu barasuhutse bajya gutura muri za peyizana zari zimaze kujyaho mu Bugesera no mu Mayaga. Nanone n'intuza aho ngaho ni naho abatutsi bari baragiye gushaka amasambu icyo gihe, nyuma bamaze kugira nyine nyuma ya mu mvururu za revolution yo muri 59 na nyuma yaho. Ibyo ngibyo rero nabyo ni ibintu verifiable. Ikindi kintu umuntu yavuga nyine navuga icyo gihe mbere ya legislature, mbere yuko kubera ko muri 69 hagombaga kubaho amatora ya perezida wa repubulika n'abadepite mu makomine, kuko kera abagomeseri baratorwaga n'abajyanama. Icyo gihe perezida nanone Kayibanda yari yifuje ko icyo kibazo kigira ayo matora azaba icyo kibazo cyabonye igisubizo, kuko icyo gihe yabigarutseho. Hari phrase yavuze yanditse mu Gifaransa avuga ngo les abagererwa sont aussi des enfants de Dieu qui ont droit à la dignité humaine, et puisqu'ils payent leurs impôts comme tout citoyen civique, en retour la République doit les émanciper et s'acquitter de ses devoirs envers eux. Murumva ko icyo kibazo nyine kuvuga ko ikibazo cy'abakonde kitariho cyangwa se ko cyari urwitwazo ari uko ahubwo ari byo mu Kinyarwanda ari byo kugira icyo gice cy'iryo jambo bivuga gato mu Kinyarwanda yavuze ati abagererwa nabo n'abana b'Imana bafite bafite uburenganzira bwa muntu. Yego. Ati niyo mpamvu emancipe ati kubera ko batanga imisoro nk'undi mu citoye wese, nk'undi muturage wese, nk'undi munyagihugu wese, repubulika igomba kubemancipa. Donc kubemancipa nuko nyine bari muri position zitari z'ubucakara. Ubundi emancipe uyu muntu ari nk'umucakara cyangwa se akaba ari umuntu mu by'ukuri w'imbohe. Yego. Urumva rero ntabwo Kayibanda kuvuga iyo discours ku kibazo kitariho. Ni icyo gihe hari ni muri za mirongo, n'icyo gihe bategura ni nka za 67. Yego. Urumva ko icyo kibazo cyari kiriho. Yego. Urumva nanone nyine yari yagerageje no kubiganira n'abo bagenzi be bazanaga za blocage, ababwira ko icyo ikibazo gihari atari bo
mu kugikemura atariho aviza, ko ahubwo ari principe, ntabwo ari bo yari yibasiye, ntabwo ari bo yibasiye, ko ari principe igomba kubahirizwa niba koko abantu bemera ko bari muri repubulika na demokarasi. Noneho ikindi kintu ubwo nyine yagerageje kubiganira nabo kugira ngo izo borokazi ziveho ziranga. Urumva ukuntu yashyizeho iyo komisiyo yari iyobowe na Benda, urumva ukuntu yanashyizeho noneho binaniranye yashatse kubinyuza mu mategeko amfete. Noneho kubera ko icyo gihe mu bucamanza hari ikintu cyitwaga deuxième chambre de première instance, n'umuntu uza n'icyo gihe urumva ko urwo rwego aho zari ziri kandi no muri ibyo bice urwo rwego rw'ubucamanza bw'urukiko rwari ruhari. Ni ukuvuga ko abacamanza mu rw'remezo muri première chambre bacaga imanza, noneho muri deuxième chambre nabo muri même cour bagaca urubanza, akaba ariho ubujurire bubera. Donc ugasanga we agasanga ibyo bintu bidawitse, noneho deuxième chambre sibyo ayivanaho ashyiraho cour d'appel. Ntabwo ari we wayivanyeho gutyo kubera ko atari hari inzego zari pare, ariko habaye uburyo nyine mu kuvugurura ubucamanza. Iyo deuxième chambre ya première instance yavuyeho, noneho amadosiye y'imanza z'ubukonde akajya ajya muri cour d'appel atagiye muri deuxième chambre ya première instance. Urumva rero ko icyo gihe ari ibintu bigize nyine bigaragara ko hari icyo kibazo nyine cyari kiriho, atari ikibazo fictif, ikibazo abantu bahimba. Nkaba rero wenda mu by'ubukonde umuntu yagira yaba ahagarariye wenda tukazabigarukaho, ariko ibyo bintu rwose nagira ngo umuntu agire mbigarukeho, mbivuge ko ikibazo kiriho, amateka arabigaragaza, ibi refe politike zirabigaragaza. Ibi ngibyo byose ni ibintu umuntu atakwirengagiza ngo avuge ko byari ari un problème mineur. Twavuze kuri theology, ku ntekerezo, nagira ngo mbunganire gato cyane kuri icyo kibazo cy'ubukonde. Nagira ngo nsobanure yuko koko icyo kibazo ni ukuri, ntabwo ari ikintu kije ubu ngubu. Ni ikibazo mu by'ukuri usanga niyo nakurikiye ukareba imiterere y'abanyarwanda uko mbese amateka yacu yagiye ahinduka. Ikibazo cy'ubuhake mu banyarwanda cyari kirimo, nkeka ko na mbere ya cyami y'abatutsi icyo kibazo cy'ubuhake cyari gihari. Nanarebye n'abo bitaga abahinza cyangwa se abami b'abahutu, nabo ubwabo ubwami bwabo bwari bushingiye ku buhake. Ubuhake rero ni ikintu mu muco w'abanyarwanda kirimo, ndetse kikaba ari na kimwe mu bigaragara, umurage wacyo ukaba ari nawo ukomeza kwigaragaza mu bikorwa byose tubona hirya no hino. Ku buryo rero kubirwa mbese abantu bavuga ngo ntabwo byabayeho, ngo nta muhutu wahatse undi muhutu, bo ni ukwigiza nkana. Nkaba nanakeka ko umuntu uvuga gutyo ntabwo ari umuntu yashakiraho igisubizo, kuko nawe igisubizo aba agikeneye. Kuba rero ibyo by'ubukonde byari bihari, koko hari imiryango ikomeye y'abakonde. Iyo miryango ikaba ifite ubutaka, igatuza nyine abagererwa, ikaba ifite uburenganzira kuri ubwo butaka. Ku buryo rero na nyuma ya revolution muri 59, nyuma ya independence, icyo kibazo ntabwo cyahise kirangira, kuko ntabwo cyari kwirangiza ubwacyo. Koko kuba hari abantu bakomoka mu duce tumwe na tumwe tw'u Rwanda, cyane cyane mu majyaruguru y'u Rwanda, navuga cyane cyane abantu bakomeyemo ni abantu bakomoka mu karere ka muri prefegitura ya Gisenyi, na bamwe mu bakomokaga mu Ruhengeri. Kuba bari bagikomeyeho icyo kibazo, ibyo nabyo ni ukuri. Ni ukuri, igihe nibaza ko n'abantu bakenera kureba impaka zagiye zigibwa kuri ibyo ngibyo, bashobora gushakisha. Ndibuka ko bajyaga bakoze archive
z'ibintu byo mu Rwanda nk'impaka zagiwe zose mu nteko ishinga amategeko. Ndibuka ko abakozi bice muri mize ya Terivire mu Bubiligi, ku buryo nk'abantu bakeneye kujya kwisomera impaka uko zagiye zigenda kuri ibyo bibazo babibona. Kuba rero ubukonde ikibazo cyabwo cyarabaye ingorabahizi nabyo ni ukuri, kubera ko abantu bumvaga ngo gukuraho ubukonde muri utwo duce bizabambura amaboko y'abantu, bikabateranya n'imiryango ikomeye cyane yari ituye muri ako karere, kandi iyo miryango ikaba ariyo bubakiragaho politiki, cyane cyane nk'iyo bakoraga za propaganda zaba iz'amatora n'izo kwamamaza ikintu icyo ari cyo cyose, bifashishaga iyo miryango minini. Ya miryango noneho igahita igeza ubutumwa ku bantu bayo, bakavuga rero bati nitunyeganyeza icyo kintu gukora hariya haruguru ntabwo tuzabishobora. Ubihakana nkeka ko ari uko yenda se ashobora kuba atabisobanukiwe bihagije, cyangwa se akaba afite n'inyungu yenda muri byo kubihakana. Ikindi nari kuvuga ku byerekeranye n'ubutegetsi bwa MDR Parlement cyangwa se ubutegetsi bwa Perezida Kayibanda, mu byo ndagira ikintu cy'uko ubwo butegetsi inenge ikomeye cyane bwari bufite n'ivangura. Iryo vangura mu Banyarwanda n'ubundi byarahabaye, haba ari mbere ya revolution ya 59, nyine byaba ari ku ngoma za cyami, byaba ari ku ngoma z'abahutu. Ivangura ni imwe mu mungu zikomeye zagiye zimunga igihugu cyacu. Imungu yagiye ica icyuho mu Banyarwanda, kubera ko ivangura isura ryagira iyo ari yo yose riba ari ivangura, kandi ikaba ari imungu mbi cyane. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, habaye n'ikibazo noneho cy'ubutabera bwavuze, kuko revolisiyo iba habaye ibibazo bikomeye cyane mu gihugu. Abantu batwikiye abandi, abantu bishe abandi, abantu bakoze amarorerwa hirya no hino. Bamwe muri bo ndetse bagiye bagira imyanya bagiye bajyamo, haba ari mu makomini cyangwa se muri za perefegitura n'ahandi, cyangwa n'ahandi hejuru, n'abadepite n'abandi. Ntabwo abantu imaze gushinga imizi, ntabwo yavuze iti dusubize amaso inyuma, abamenye amaraso, abanyazi iby'abandi, abari mu by'abandi tubacira imanza. Ibyo nabyo ntabwo byabaye. Niba byarabaye ntabwo ugenda nabibonye. Iyo nayo ni inenge ikomeye cyane ituma wa muntu wahemukiye, wa muntu wakosherejwe, mu mutima we icyo kintu kiba gihari. Iyo nkomanga irahahora avuga ati abampemukiye, abampekuye, abangiriye gutya ni abatoni. Icyo rero ni ikibazo gikomeye cyane nacyo umuntu yavuga. Izindi nenge numva ari ziriya zavuzwe cyane zerekeranye no kwikubira ibyiza by'igihugu, kwikubira ubutegetsi, n'ibindi bibazo byinshi cyane byasobanuwe. Murakoze. Urakoze Sixbert kuri icyo ngicyo cy'ubutabera ku byabaye muri revolution. Nagira ngo nibutse ahangaha ko ibyo ngibyo umuntu atabibara komutere kuri Première République, kubera ko muri 59 umwami yari agihari, hari na tuteri y'Ababiligi icyo gihe. Kandi mwibuke ko muri 61 mbere y'uko kamarampaka iba, kubera ko hari harabaye inari yari yarareze muri ONU, noneho icyo gihe habaye na za nketi, basanga hari abantu, niba nibuka neza mu mutwe, n'abantu bagera ku 1330 bagombaga gucibwa imanza. Noneho Loni niyo yategetse ko habamo amnesty. Muri amnesty rero yatanzwe icyo gihe muri abo bantu 1330 nta nubwo bari abahutu gusa, usibye ko abenshi bari abahutu, ariko harimo n'abatutsi. Donc icyo kibazo ni ikibazo cyakemuwe, donc uko cyakemuwe kwagenwe na Loni n'Ababiligi. Aho ngaho ni ukuri koko. Umuryango w'abibumbye wari ufite ijambo rikomeye cyane, kandi icyo gihe n'u Rwanda rwari rutarabona ubwigenge. Umuryango w'abibumbye niwo wategetse yuko mbese haba iya amnesty general, n'ukuvuga mbese ni nko kwibagirwa, kwirengagiza. Ariko noneho ibyo mvuga, hari iby'icyo gihe umuryango w'abibumbye wasabye ko byirengagizwa. Ntibibuza yuko nk'Abanyarwanda, igihe tumaze kubona ubwigenge, twagomba gusubiza amaso inyuma tukavuga tuti nubwo umuryango w'abibumbye twagiranye n'amateka mabi, nabyo nta n'uwabyirengagiza. Nubwo umuryango w'abibumbye wavuze gutya,
twebwe nk'abanyarwanda kugira ngo twubake igihugu gikomeye, twubake ejo hazaza hakomeye, kiriya kibazo kirangije dute? Aho niho mvuga hari ikibazo. Aha kabiri, mu bitero by'inyenzi uko byabaga, ndibuka ko abantu cyane cyane mu duce tumwe na tumwe tw'u Rwanda no muri za Gikongoro byarabaye. Hari ibyo nzi rwose na yego narakana gatoya, ariko ndavuga nyuma yaho nagiye mbona ahantu nk'abantu batubwiraga bati hariya hiciwe umwana wo kwa kanaka, hariya hiciwe kanaka, umuturanyi wa hariya, umugabo wo muri rugo yiciwe hariya, ibintu nk'ibyo. Ugasanga abantu bagize uruhare, ubwo ndabona muri za 63 na nyuma yaho uko biriya bitero by'inyenzi byagendaga biza, noneho ugasanga nyuma yaho bwa butabera bukomeye butuma umuntu avuga ati umunyarwanda uwo wese arinzwe na leta, umukozeho leta izabimuryoza. Icyo kintu ntabwo cyagaragaye kubera ko habaga icyo kibazo cy'uko ibitero byabaga bikitwa ko inyenzi bakavuga bati inyenzi ziteye n'abatutsi, umututsi wese agomba kubiryoza. Ugasanga noneho umututsi yari nka otage, yari umuntu mbese urangiza urubanza iteka iyo habaye ibibazo, cyane cyane ko abo bateraga icyo barwaniraga byari ubutegetsi, ku buryo rero nk'umuntu w'umuturage wibereye aho kurengere mu buryo buhagije. Nicyo ndashaka kuvuga. Murakoze. Ibyo uvuga aho ngaho nibyo nanjye nari nabikomojeho mbivuga ko mu byo nenga Repubulika ya mbere ibintu bya za roperezaye ku bitero by'inyenzi na biriya byo kwica abarigeri za raderi, ko ari ibintu abantu bagomba kugira kwibuka ko ari amakosa yakozwe, ko atari ko byagomba kureba. Icyo abantu bashaka ko tuzabiganira nabyo ibyo periyode y'icyo gihe, nabwo bashatse twazakora ikiganiro tukareba ukuntu abo bantu bicwaga, ndetse birazwi ko hari n'abantu n'ababicaga hari amazina amwe agenda agaruka. Yego, tuzabigarukaho. Twaganiriye kuri ibi bintu nk'uko babidusabye, ideoloji twayitinzeho, ku byerekeye ubukonde twabutinzeho uko dushoboye, ariko bitavuga ko tugarukije aho ngaho, ntihagira ibindi bibazo dushobora kuzabisubiza, ndetse tuza no kugera kuri uko guta umurongo yewe binajyanye no kubutsa umuntu mu by'ukuri ibyo akwiye, mu byerekeye kuyobora, mu byerekeye wenda no kugira access ku bukungu no ku bindi. Wenda nicyo biba bihishe rimwe na rimwe, biba byarababaje abantu, birumvikana. Ivangura, iyo tuvuze ivangura tuvuga iry'abatutsi n'abahutu, abenshi bakavuga ngo dukunda kurivuga gusa kuri Repubulika ya kabiri, ngo ariko kuri Repubulika ya mbere ngo naho hari ivangura, ndetse wanagira mu gisirikare bakavuga ngo abahutu bo mu majyaruguru ngo impamvu babasunikiye igisirikare ngo nuko kitari kimeze neza. Wagira icyo bivuga ibyo ngibyo, cyangwa se niba ari ikindi wabanza ndabanza kugira, kubera ko abantu na benshi bagarutse kuri kiriya kintu cyo guta umurongo. Ariko rero ngewe kugira ngo ibintu byumvikane neza, ntabwo ushobora kuvuga guta umurongo utavuze ibijyanye na raporo ya komisiyo y'abadepite yo muri 68, kubera ko guta umurongo byaje bikurikira raporo y'iyo komisiyo. Icyo gihe rero muri 68, hagati y'ukwezi kwa karindwi n'ukwezi kwa cyenda, perezida w'inteko yashyizeho komisiyo yo kugenzura uko igihugu cyari gihagaze mu ibyo bihe. Yandikira perezida wa repubulika amumenyesha, anamusaba gusaba inzego zose korohereza akazi abagize iyo komisiyo. Bandikira na perezida wa n'abaminisitiri ndetse na minisitiri de la defense. Noneho rero icyo gihe habayeho abantu barashubije, ari perezida wa repubulika, ari perezida wa cour supreme, bavuga ko
asambure koko ifite ububasha bwo kugenzura guverinoma, ariko ko bigomba uko igenzura guverinoma bigomba kuba binyuze mu itegeko. Kugeza rero muri 1968 amfeti ntabwo asambure yari yarishigezeho ishyiraho une loi organique iteganya uko izajya igenzura guverinoma. Icyo gihe rero nyine perezida wa repubulika yaciye atansiyo ya perezida w'inteko amuvuga ko iyo principe yanditse muri constitution ariko ko hari uko bikorwa. Hanyuma na perezida wa Cour supreme nawe avuga icyo bitekerezaho, avuga ko amfeti gushyiraho iyo komisiyo, kwemera ko iyo komisiyo ikorwa itegeko ritariho ari kurengera amategeko. Noneho icyo gihe rero byari byose ntabwo byabujije iyo komisiyo kujyaho. Iyo komisiyo yaratangiye ikora akazi kayo, izenguruka amaperefegitura yose, buri perefegitura yamaragamo iminsi hari nk'itatu. Nuko irangije raporo yayo, iyo raporo yanasohotse n'abigenewe batari bayibona. Deja urumva ukuntu ibintu byari bimeze politikoma icyo gihe. Noneho ijya hanze, abantu bose barayimenya, ariko abo igenewe bwa mbere ni ukuvuga perezida wa repubulika icyo gihe, ndetse n'iyo komisiyo yari yanagenzuye ishyaka rya MDR Parmehutu. Nabyo ni ibintu umuntu yakwibazaho, ukuntu abadepite bagenzura ishyaka. hanyuma nyine navugaga ko babikoze muri ubwo buryo. Ijya hanze, perezida wa repubulika atarayibona, n'abandi badepite batarayibona, n'abo ngabo nyine bose barebwaga n'ikibazo nabo batarayibona. N'ikindi nanone iyo raporo yatungwaga agatoki abantu benshi, ariko ugasanga iyo raporo ntabwo abamambure b'iyo komisiyo bigeze bashaka abantu batungwa agatoki kugira ngo nabo bababaze nk'uko ubundi abadepite bagombye kubikora muri raporo nk'izo ngizo. Ikaba rero nubwo iyo raporo mu by'ukuri yari irimo ibintu koko bikomeye bitagenda, bifite ishingiro, ariko rero uburyo yakozwemo ntabwo bwari bunoze, ndetse n'ibimenyetso byinshi yagenderagaho wasangaga ari za taragite, ari ibintu bya za taragite nyine. Ubundi komisiyo nk'iyo ngiyo itagombye kugira kuba ari byo igira preuve z'ibyo irimo kugenda ivuga, ariko harimo ibintu by'ukuri koko. Ibi ngibyo nta muntu wabihakana. Noneho rero nanone iyo wasomaga iyo raporo wasangaga harimo ibintu bidahesha ishema amahanga y'iyo komisiyo. Ndababwira nk'utuntu tubiri gusa. Nko ku Kibuye, aho komisiyo yagiye nko mu yandi maperefegitura yose, hari iyo komisiyo, abo badepite barandika ngo politike yaho si mbi, ariko abanyakibuye nta wabizera rwose, kubera ko irimo abatutsi benshi, cyane cyane muri Rwamatamu, Gishita, Gitesi, Mabanza na Kivumu. Bikagaragara cyane mu gihe cy'itora. Abahutu batuye muri utwo turere nabo bakoresha umuco wa Gitutsi. Mwumva, iyo ni raporo y'abadepite. Yego. Irimo inyandiko nk'izo, irimo amafraze nk'ayo ngayo. Noneho bageze ku Gitarama, hari umuntu wari substitute w'umutwa
Munyankuge Laurent yari afite ni nawe wari perezida w'ishyaka rya redetwa, icyo gihe akaba yari substitut wa brigade ya Gitarama. Bakavuga ngo substitut ushinzwe iyo brigade afite ubucabiranya buhuje na kamere y'ubutwa. Murumva? Yego. Ngo mu by'ukuri gushyira uriya mugabo mu mwanya arimo ni ugusekesha ubutabera, bari bakwiye kumushakira undi murimo, kamere ntikurwa na reka wo kubumba inkuru. Donc murumva intuza mu raporo ibintu nk'ibyo ngibyo, uko kandi ari raporo y'abadepite. Murumva ukuntu agaciro ihita itesha agaciro na bya bindi by'ukuri birimo, kubera ko ibintu nk'ibi ngibi ugasanga ari ibintu nyine bidakwiye abantu koko bo mu rwego nkuru. Cyakora Bwana Eugene urakoze cyane rwose kwerekana ibyo bintu. Burya amateka yacu ntabwo tuyamenya, noneho mu kutayamenya ugasanga abantu bahagurutse n'imizi n'imiganda bati umuntu akoze ku kitayegayega, kandi mu by'ukuri batazi amateka yabo, batazi ko ni abantu bake cyane bazi ko iyo komisiyo muri raporo yayo harimo ibintu nk'ibyo ngibyo, kandi izo ni ingero noneho ugasanga nyuma yaho abantu baravuza induru bati abantu bapfuye iki? None se abantu bandikaga nk'ibyo ari abantu bari muri komisiyo y'abadepite, abo bantu noneho reba imitekerereze bari bafite uyigereranye n'ibyo abantu baharinaga muri 59 cyangwa 57, bavuga aho abanyarwanda bose bafite uburenganzira bumwe ku gihugu cyabo. Abo bantu koko uwo murongo nibo bari barimo. Abo bantu bavugaga gutyo bakandika batyo bakabishyira muri raporo y'abadepite, raporo n'ubu ngubu abantu bashobora kubona bakayisoma. Abo bantu koko bari bafite umurongo wo guharanira mbese guhinduka bikomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda ku buryo abantu bagira amahoro bose. Birumvikana rero ko kenshi usanga abantu bashyigikira n'ibintu batanabizi, niyo mpamvu rimwe na rimwe usanga kujya impaka. Nagiye nkurikira ibintu byagiye byandikwa, abantu bamaze kumva ikiganiro mwakoze kiriya gihe, narebye impaka bagiye bajya, ibyo bagiye bandika, kandi ari abantu bavuga ko babizi, ariko mu by'ukuri ukareba ukuntu babivuga ukavuga uti aba bantu ibi bintu bavuga koko ni aba bantu ibi bavuga barabikurikiye uko byagenze. Birumvikana rero ko nka za raporo nk'izo ngizo kandi ari ibintu by'abadepite ntabwo babizi habe namba. Nabonye mwateganije kiriho kibashira na reka kirimo kurangira jitoma nagira ngo nihute gatoya, noneho tugire duse n'abasubiza nibura igihe kirangire tumaze gusubiza abantu ibibazo by'ingenzi. Donc murumva ukuntu iyi raporo yari iteye, noneho no mu myanzuro yayo harimo ibintu bitangaje. Donc kubera ko iyo isomye neza ukareba imyanzuro bagiye bakora, en fait usanga harimo ikintu gisa na coup d'état institutionnel. Wasangaga abadepite bashaka en fait nk'abashaka kuva muri regime présidentielle noneho bakajya muri regime parlementaire. Icyo gihe ni nayo mpamvu zero depart batangise za garde yaba perezida wa repubulika yaba na perezida wa cour supreme bagiye bababwira ko barimo batarimo kurespecta la séparation des pouvoirs. Ugasanga rero ibyo bintu byari ari ibintu bigize bisa nyine n'ibidurumbanya les institutions uko zari zakagenwe kugeza icyo gihe. Nk'uko nguko abadepite ngo bashakaga ngo par exemple ngo gushyiraho ngo nk'urwego y'inama ngo bajya guteranya abaminisitiri cyangwa ababuvaho. Urumva ko icyo gihe perezida wa repubulika ububasha afite asanga n'itego nshinga rimuha ntago ni nko kumumwambura mpe. Iyo regime kandi icyo gihe muri za mirongo itandatu na rimwe nyuma ya kamarampaka
icyo kibazo cyarabajijwe abadepite niba nyine bagomba guprivilegiya le régime parlementaire kuko iriya nzibacyuho mbonye umutwe yayoboye ampetiyo yari umuntu yahita nka regime parlementaire kubera ko yatowe n'abadepite kandi icyo gihe noneho hakaba ariho na un premier ministre ugize uva mu ishyaka ryatsinze amatora ari ryo MDR Parlement. Icyo gihe rero umuntu akagira kuko iriya raporo yo muri 68 yakoraga nkaho ishaka gusubizaho regime parlementaire. Kuba yayisubizaho byo ntabwo ari ikibazo, ariko izo ngizo ntabwo arizo procedure. Noneho rero ibyo byose, iyo raporo ibyo ari byo byose yaburijwemo, noneho abantu bagira nyine izo nenge, abantu barazibonye. Noneho wari perezida wa groupe parlementaire y'abadepite ba MDR Parlement ariwe muri Ntabi Kariyopi azana motion de censure. Noneho iyo motion nyine yatowe mu kwezi kwa ari muri ntuza mu kwezi kwa 12 kwa 68 ku itariki ya 11. Abadepite bari bahari 30 nyine banze ko iyo raporo yigwa kubera izo nenge zose yari ifite. Noneho habura ugira uwanga iyo gira barifata. Noneho rero icyo gihe niho haje ikintoza icyo bise guta umurongo nyuma yaho, kubera ko icyo gihe inzego za MDR Parlement icyo gihe zarateranye, noneho ziga comportement y'abantu bamwe na bamwe bo mu ntuza nyine mu suite y'iyo raporo. Icyo gihe ndashaka kuvuga ko ndagira ngo nsindagire ko guta umurongo nyine ni ibyo ngibyo Fixer yaramaze gusobanura, kuko hari umurongo wari uriho wazanywe wemerwaga n'abari ku isonga rya revolution bagashyiraho repubulika na demokarasi. Noneho guta umurongo kwari kuva mw'uwo murongo nyine. Abawuvuyemo rero ni abantu 14. Icyo gihe cyane cyane abantu bamwe bakunze kuvuga ko ngo ibyo ngibyo ari byo byazanye ibibazo ngo hagati y'abakiga n'abanyenduga. Ndagira ngo bamenye ko perefegitura irimo abantu benshi bataye umurongo ni Gitarama yari ifite 3, Ruhengeri yari ifite 1, Kigali yari ifite 1, Kibungo 1, Kibuye 1, Byumba 2, Gisenyi 1, Butare 2 na Gikongoro 2. Donc gushaka kubireduiza kuntuza ku kibazo cy'abakiga n'abanyenduga nabyo ntabwo ari byo, kubera ko abo bataye umurongo ni abangaba. Amateka nyine ni uko yanditse, kandi ntabwo ari ukuvuga ko sinzi niba aba bantu bose ari abakiga, ahubwo ikibazo nyine ni cya kindi cya ideology, nicyo kimwe duheraho twanahereyeho twanavuze mu kiganiro cy'ubushize ko iyo bintu nyine abantu bari bamaze kugira gukora ntabwo ari kuri iyi raporo gusa, hari n'iyindi myumvire nyine yari ihari, kurema udutsiko, kurema fasiyo n'ibiki byose, ariko byose bihera kutagendera ku murongo abantu bari biyemeje. Icyo gihe rero nibwo abo bantu bagize bataye umurongo, akaba rero abenshi bashaka babikonfonda no kugira no kuvuga ko ariho ikibazo cy'abakiga n'abanyenduga bari bahari. Kandi ndababwira ko Igitarama ba Rwasibo bataye umurongo, bambonye umutwe bataye umurongo, ba Sentama bataye umurongo, mu Ruhengeri yari bica mu mpaka, Igisenyi umenya yari ni haba menshi, umwe ntabwo mwibuka neza. Donc ibyo bintu ni ibintu rero abantu bagomba kuvugira. Abantu bakunze kujya bavuga amagambo menshi nk'uko Fixer yabivugaga, ariko batabanje kureba ibintu. Noneho rero ngewe ikintu nemera nuko ibi bintu byose ibyo ngibyo twagiye tuganiraho
uko kutemeranywa ku kibazo cy'ubukonde, ibyo bintu byo kugira byo kujya mu byariya maraporo biriya byo guta umurongo byose en fait nibyo bintu byahaye n'icyuho abasirikare bakoze kudeta muri 73. hari umuntu w'umunyepolitike umenya ari Roosevelt wahoze ari perezida wa États-Unis avuga ngo en politique rien n'arrive par hasard, chaque fois qu'un événement survient on peut être certain qu'il avait été prévu pour ainsi. Donc ibyo byose abantu bagomba kugenda babyumva uko bikurikirana na lien, bagashaka na lien ishobora kuba iri hagati y'umuperezida ati nta kintu muri politike ati nta kintu gipfa kwizana nkaho kivuye aho kiba gifite imvano mu by'ukuri muri politike cyose cy'imvano. Donc ibyo byose rero nuko nguko muribuka nyine ko ubwo ngubwo muri 73 niho habaye, muribuka ko hari imvururu muri 72 noneho bakirukana abatutsi mu mashuri, muribuka za komite d'isari, muribuka uko byagenze twese wenda hano uko turi muri iki kiganiro turabizi, hari n'abo byaguyeraho ubutaha tuzabiheraho. ndumva nubwo tugiye gufata amasaha abiri ibyo tutabishobora aho ntacyo reka noneho bigire kubera ko iyo situation y'uwo mugabo ko intoza ko muri politiki nta kintu kiza par hasard. Donc na kudata ntabwo yaje par hasard, hari ibyo byayisasiye ibyo twamaze kuvuga, ariko hari na za tentative burya niba iriya yo kuwa 5 Nyakanga ariyo yafashe, ariko hari izindi zakozwe ntizafata. Muribuka mw'iyo periode y'intuza y'iriya komisiyo irimo ya parlementaire muri Septembre mu kwezi kwa 1968 niho Muramutsa yashatse gukora kudeta irapfuba. Noneho banavuga ko yarafatanyije na Nyatanyi, ariko mu by'ukuri Nyatanyi hubwo ni Kinani wamugize wamutanze amubeshyera ngo nawe ngo afatanyije na Muramutsa. Ni Perezida Habyarimana wamutanze icyo gihe yari Minadefu, abwira Kayibanda ko na Nyatanyi yarabirimo. Abo ngabo bombi barabafunze, ariko nyuma nyine na Nyatanyi yarafunguwe, aza no kujya kwishakira Perezida Kayibanda amubwira uko ibintu byagenze, ko en fait ari Habyarimana wamugeretseho urusyo kubera izindi mpamvu, ibindi bibazo bapfaga ku giti cyabo. Hanyuma icyo gihe nyine ariko murazi ko Muramutsa nyine yaje gufungurwa akaba ari nabwo yagiye kureba Perezida Kayibanda akamubwira ibyo ngibyo. Ikindi nanone abantu benshi batazi nuko hari kudeta nanone yaburiyemo mu kwezi kwa 3 ku itariki ya 12 muri 73. iyo kudeta ni na Kanyarengwe wari ugiye kuyikora hagati muri Muyaga. Muribuka kandi ko abo ba Kanyarengwe y'iyo Muyaga nk'izo za komite d'isari murabizi abantu bazitegekaga. Nyuma yaho na kudeta ibaye nibo baragororewe nako abari muri universite n'abatsinzwe babonye andi mashuri bajyana no kwiga mu Burayi, abandi babonye imyanya. Icyo gihe rero mu kwezi kwa 373 icyo gihe nanone icyo gihe Kanyarengwe yihutiye gushaka gukora kudeta kubera ko yari amaze nyine izo mvururu nyine zateguraga kudeta. Kayibanda nabwo yari amaze gutahura uwo mugambi. Noneho bo uko babiteganyaga, ubundi kudeta yo kuvanaho Kayibanda yagombaga kuba yarabaye ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa 5 muri 73. Noneho bumvise ko umugambi wagize wavumbuwe, nibwo Kanyarengwe yihutiye gushaka gukora kudeta. Icyo gihe noneho
bumvikana na Habyarimana ko Habyarimana agiye kujya i Burayi mu Bubiligi, noneho bagakora kudeta, noneho we akazagaruka nk'umukuru w'ingabo, noneho agafata bakamuhereza ubutegetsi abo ngabo bakanyarenga bakoze kudeta. Ariko rero icyo gihe icyo batari bateganyije ni uko nyine Kayibanda yamenye ko iyo migambi iriho, noneho icyo ntiyasinya ordre de mission ya Habyarimana wagomba kujya muri ngo hanze mu Bubiligi. Icyo gihe yamubwiye ko muribuka ko harimo n'ibintu n'umwuka mubi hagati y'u Rwanda n'u Burundi, amubwira ko amukeneye kubera izo tension zari zihari. Ibyo byose nyine nibyo byakomeje birakura, noneho birakomeza bigera le 1er juillet mwabonye ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi 1973 ibyabaye kuri stade ya hariya i Kigali, ukuntu bajimije ibyuma n'ibiki byose, umumane kumwe akagenda akagira ka mikoro Kayibanda arimo kuvuga ijambo. Icyo gihe Kanyarengwe nta nicyo bikozeho, ahubwo n'agasuzuguro kenshi yarahagurutse aragenda aritahira. Hagati aho ikindi kuko isaha zagiye ni ku musozo. Noneho rero ikindi nashaka kuvuga ni ikintu wenda turagikomozaho twihuta, nicyo kintu cy'intuza cya gisirikare. Bavuga nyine ko ngo abanyenduga batashaka kujya mu gisirikare, ngo bishakiraga imyanya iryoshye yo muri leta n'ibiki byose, ngo ntibashake kujya mu gisirikare. Ibyo ngibyo nkeka ko ari za propagande abantu bagiye bazana, bavuga ko nyine ngo badafite n'ibigango ngo bihagije ngo byo kugira ngo babe baba abasirikare, ngo noneho ngo bakabiharira abakiga, noneho ngo nyuma ngo bakavuga ngo bagasanga ngo igisirikare kiryoshye bagashaka kukinjiramo, ariko ntibibe bigishobotse kubera ko abandi bari barabatanze mu gisirikare babarusha n'amagarade. Ibyo ngibyo wenda nabyo tuzabigaruka. Naho guverinoma se ngo yari yuzuyemo abanyagitarama gusa cyane cyane Masango. Icyo gihe rero ibyo nabyo irevure ko nibyo koko guverinoma ya nyuma ya Kayibanda yagiyeho ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa kabiri muri 1972, yari igizwe n'abaminisitiri n'abasekreteri d'Etat bose hamwe 17. Muri Gitarama kuri abo 17 Gitarama yari ifite 5. Iyo nibyo harimo Harerimana, Minani, Munyaneza, Nyiribakwe na Bizimana bari abasekreteri d'Etat, abandi Harerimana, Gaspard, Minani, Claude Wari na Munyaneza Augustin ari ba minisitiri. Donc icyo gihe rero ujanishije koko bari benshi, ariko nk'uko nabivuze mu kiganiro gihise, hari urebye inzego za leta zose nk'inzego z'umutekano zose, perezida nako ministre de la défense, ni abashefu ba sirote, ministre de l'intérieur, n'indi myanya mikuru n'indi myanya nyinshi, ndetse kuri supreme bagaragaza nawe yari perezida wa assemblée ugiye ntandi. Ibyo kuba by'Imasango byo muri aba baminisitiri mvuze, umenya nta n'umwe hari urimo kereka Bizimana, umenya hari ari we, sinzi, ntabwo nibuka neza niba ari Masango cyangwa niba ari indi komini, ariko nta kuvuga ngo abo ngabo Harerimana ni muri Taba, Minani ni Yabikenke, Munyaneza yari Musambira, Nyiribakwe ari Mushubati. Donc iyo komine abantu bayishyizemo agomba kuba ari Bizimana wari kubera ko yari ari muri guverinoma, ari we banashatse nyine bubakiyeho n'ikinyoma cya kudeta, bavuga ngo yashatse kurasa Habyarimana ngo aramuhusha. Birya nabyo ibyo ngibyo nabyo nimushaka ukuri kwabyo tuzabiheraho ubutaha, nabyo tubivuge abantu babyumve, kubera ko hari benshi bafata propagande nk'ivanjiri, umuntu akumva nk'uko iyo komine ya Masango muri aba baminisitiri we n'umwe urimo, ariko byabaye ko ari komine yari ifite abaminisitiri ngo turakari ba guverinoma ya Kayibanda, nubwo batana ari benshi.
nabyo ndabyemera ko batanu ari benshi muri perefegitura 10, ariko rero ntago abantu bagomba kujya bavuga ibintu uko biteye, atari ugushaka kugira guhimba. ubwo ngubwo ndabizi nk'uko ubwo mvuze ibyari amakuru d'etat, n'ubundi hari n'abantu bagomba bagiye gukontesta, ariko nibashaka ibimenyetso tuzabikora ubutaha. N'ibyo byo kuvuga yuko ngo igisirikare cyari cyahariwe abantu mu majyaruguru ngo kuko ngo cyari kivunanye, ngo hari imyanya iryoshye, nayo tuzabireba. Ibyo byose tuzabireba rwose, tugamije ukuri imbere. Nagira ngo mbashimire, mwasezera kuba twumvaga. Banza wowe Eugene, akurikiyeho Sixbert. Urakoze. Nagira ngo nshimire abadukurikiranye, mbabwire rwose ko twebwe icyo twiyemeje muri Rwanda Freedom Movement ari ukuvugisha ukuri, no kuvugisha amateka yacu kugira ngo duvanemo amasomo azatuma twubaka u Rwanda rutavangura, kubera ko ariyo ndwara ikomeye abanyarwanda barwaye. Nta nubwo akenshi ari abanyarwanda, navuga ko za elite z'abanyarwanda zifashisha ibyo bibazo by'amoko zigashaka kuvangura. Amfeti ari ugushaka gusa kwigwizaho ubukire bw'igihugu, kwigwizaho imitungo, nkaho ari bo bonyine bana b'u Rwanda, kandi tuzi neza ko u Rwanda ari abanyarwanda nyine, ari twese, baba abana, baba abakuru, baba abo mu majyepfo, abo mu majyaruguru, baba abo mu bwoko ubu n'ubu, twese turi abanyarwanda. Twese turi abanyarwanda, tugomba nyine kubaka igihugu cy'abanyarwanda. Icyo ngicyo rero nicyo cyaduhagurukije muri Rwanda Freedom Movement, tugashaka kubitsindagiza nanone ibitekerezo bihamye, ibitekerezo bigendeye ku nyungu za rubanda, ibitekerezo bitavangura, ibitekerezo bishaka birangiza inzangano mu banyarwanda, ibitekerezo bishaka guha abanyarwanda amahoro, bagatunganirwa. Murakoze. Ndagushimiye cyane. Yego Sixbert. Nanjye bwana Ngarambe nagira ngo mu magambo abangutse, kubera ko muri igihe cyarangiye, nshimire abakurikiye kino kiganiro, kandi nongere nshishikarize abanyarwanda bashaka kujya impaka kuri ibi bintu bikomeye cyane, ko ibibazo bafite babidushyikiriza, noneho n'abashaka kuza mu biganiro tukazakora ikiganiro duhuriyemo tukajya impaka, kuko kugira ngo abanyarwanda basobanukirwe neza na kiriya gihe twavuzeho n'ibyabaye muri kiriya gihe, n'ukuntu ibibazo mbese tubona byari biteye. Nkaba rero mbashimiye nanjye. Murakoze. Urakoze cyane Sixbert, urakoze cyane Eugene. Iki kiganiro nk'uko inyito yacyo yakivugaga, Eugene Ndahayo yagomba gusubiza ibibazo ku kiganiro cyo ku itariki ya 1 z'ukwa 11 2017, ku kiganiro twari twise kuki ubutegetsi bw'abahutu bwasenyutse butarengera